No, I don't want peace. I want Ubuse problems teacher, muri always. make wunjijije iki? Ubutaha ujye umenyera abo mungana, kuko njye ntaho ngana nawe, urumva wambebawe? Nose teacher, wataretse kwihenza no kwibunza ku bana mwigisha, ngiye nkugize ute? Umva sha, mu byo tubigisha harimo na discipline. Ngomba kugukebura igihe waciye ku ruhande y'ibintu byemewe. Ubu si ibintu aciye ku ruhande byemewe ni ibiki, usibye kwihenza no gushaka impamvu zidahari? Ngewe hari ikintu na kimwe nigeze nica? Ahubwo si ikintu utishe ni igiki? Ibintu byose wabyangije, buriya wagakwiye no kuba wirukanwa. Usibye gukurura ibintu bigakururuka nka shikarete, abana mwabuze ko mwihenza, ko mutabura ahantu mukura impamvu, ngewe sindi kurengana. Umva ka gasuzuguro kameze nk'umurizo w'ihene. Ubwo ubonye ari ndi uri gukurura ibintu hano ngaha? Kandi se ninde uri kugereranya na shikarete? Ni agasuzuguro kari aho ngaho, kandi ngewe nta muntu ndi kugereranya na shikarete, ni uko wumvise nabi. Ariko heri, ujya uba muzima. Uri kubona ngewe amatwi yanjye atumva ku buryo wambwira ngo numva nabi? Nubwo atari byo mvuze, ariko bijya gusa nkabyo. Niko shana, njye uvuze ngo numva nabi, ushatse kuvuga ko njye amatwi yanjye yapfuye. Ibyo bintu umaze kuvuga ugiye kubizira, kandi urabizira nabi cyane. Ese teacher, njye najya kuzira ibintu ntakoze? Usibye kundenganya, njye hari ikintu nakoze, ko ndi kumva ushaka gushyiraho amakosa menshi kandi nzi ko ngewe ndi umwere? Ibyo uri kwita rero ngo uri umwere, mu kanya bigiye kuba bihindutse cyane. Ibyo uri kumva ko byoroshye, uri kwita ko uri umwere, mu kanya biraba bibaye umwera. Teacher, ko ndi kumva nabaye umunyabyaha, naje hano ku ishuri kuba umunyabyaha cyangwa naje kuba umunyeshuri? Ngewe yaba ndi umunyabyaha ntabwo mba ndi hano. Nshimye ko nawe rwose uri umuhanga mu gutekereza. Nanjye nicuza impamvu wageze hano ngaha nkakureka. None se undeka wandetse iki, ko nta kintu kibi nakoze? Uri kuvuga ngo wicuza impamvu wandetse, n'ubundi ibyo washakaga gukora yo ubikora. None se teacher, ibyo ni ibiki ndi kumva hanze? Izo modoka ni izikora iki? Ok, ab'ingenzi baraje. Akimbwa kashobotse. Wari warigize uwananiranye, none uyu munsi akawe kashobotse. None se teacher, ngewe rwose mumbabarire, ngewe ntabwo polisi yanjyana. None se ngewe hari ikintu nakoze? Oya rwose, ntugire ikibazo rwose eri, we nta kintu wakoze. Bariya baje mu bintu bijyanye no kureba abantu bananiranye, abanyeshuri badashobotse, kandi nzi ko wowe utarimo rwose. Teacher, rwose ngewe idarenze nari mbizi ko n'inzirakarengane nta kintu I want bantwara. problems always. Oya rwose, ntugire ikibazo. Bari gushaka umunyeshuri wananiranye, wigize udashobotse mu ishuri, kandi akaba ashinzwe no kunywa ibiyobyabwenge akanabigurisha. Rwose humura, ni imyaka 25 ry'impungure, nta kibazo uzigera ugira, hanyuma uzagaruka warashyize ubwenge ku gihe. Babivuze ukuri koko, iyo inkende zigiye gupfa n'ibiti biranyerera. Ninjye utahiwe, Tugende, nta zindi nzira ufite. Andi magambo yose uri kuvuga ni ay'ubusa. Ibindi byose uzabivuga wicaye muri gereza, impungure zakubonye.